cyakabiri nibuka numunsi umwe nararanye n'indaya noneho ikandwara ibintu byose ngangutse sanga ndi muri chambre ndi muri lodge nta ni kariso nsigaranye ariko nsanga ndi muzima kwa yagutwaye n'imyenda y'imbere buri kintu cyose n'isaha n'imbeta na bringi yo kugutwi doko na gourmet ni chaîne ibintu byose ni kariso arayitwara byose arabitwara n'inkweto na telefone ariko aransiga ndiyandoga urumva nene namukuye ku muhanda ntamuzi kandi ari umukobwa mwiza w'ikizungereza cyane ibyo byabereye muri lodge mu gitondo nza gushaka ubundi buryo mbona indi myenda icyo ni ikintu nazibagirwa Imana yankuyemo ariko Imana ni nziza yes. Tubwire iyo ndaya wari wanze kuyishyura nari nayishuye ahubwo n'abantu batanyurwa kuko twumvikanye ibihumbi icumi ariko muha makumyabiri kano kaguru akano urabona karahina aka karahina buri ya kanisawa yego aka rero ubona ntigahina doka gakiza kanje gashingiye kuri kano kaguru eh gusa Imana yambwiye ko nza kukazahina ariko ni karikahina uyu munsi nuko uvuga ngo ntabwo ujye uhina ko kaguru aka ni gahina niho nakirijwe n'agakiza katurutse sinifuza ko wowe ucaho naciye ariko ndagira ngo nawe uzakirikana bitarakubaho nguwo rero Steven ndi kwa muganga kuri ku Gisenyi baje gutwara umurambo bashize muri morogi nuko imodoka yakugonze nabwo wasinze of course kuko nene nwe kanyanga mu gitondo nanguye n'urumogi nikinyabiziga natwaraga ngo nagutwara nk'umuntu ufite ubwenge ngongana n'imodoka ya burarirwa nawe yari yasinze yatwaye imodoka ya musteri tukutendera mu ikorosi rero kuko we yari imodoka njye ari moto urumva ni ikibazo ahita ngumbita ndashwanyagurika noneho ndapfa rero amatangazo kuko nari umurasta noneho narinzwe cyane ijambo bita ngo yapfuye ryarihuse cyane Sama radashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire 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 bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV reka twongere tubasuhuze tubabwira ngo turabakunda ndetse bakunzi bikamba Karuvari TV abaherere mu Rwanda abaherere hanze y'u Rwanda Imana ibahe umugisha turabakunda turabashimira yuko mukomeje kutwereka ko turi kumwe hano kuri zi channels ebyiri Hembura TV ndetse n'ikamba rya Karuvari TV mbabwira ngo ikamba rya Karuvari TV ni channel y'itorero Karuvari Crown Ministry riyobowe na Pastor Sven ndetse na Pastor Liliane ariwe mudamu we turi kumwe rero nk'uko mbibona muri kano kanya turi kumwe na Pastor Steven reka dufatikanye bakunzi ba Hembura TV kumuha ikazi Pastor Sven muraho neza turashimiye Imana ku bwawe yego turishimye kubabona hano ku imbere ya kamera z'ikamba Karuvari TV ndetse na Hembura TV turakunezerewe kandi turagukunda ndetse dushimira tunagushimira kubw'ibikorwa ugenda ukora ahantu henshi ngenda mbona ama video yawe Imana iguhe imbaraga n'amavuta mu izina rya Yesu haleluya haleluya uri umugabo mwiza kandi urasa neza reka nabyo tubikubwire urakoze cyane mperutse kubwira abantu mu kiganiro nagize ndabwira ngo niba umuntu asa neza ntukabure kubimubwira urasa neza wambaye na neza Imana iguhe umugisha nukuri umupasiteri mwiza kandi Imana iguhe umugisha cyane amen hanyuma dutangire ndagira ngo Pastor Sven dukunze kubana mu biganiro wigisha ijambo ry'Imana ubundi Pastor Steven ni muntu ki ninde Pastor Steven ni umugabo wavukiye mu karere ka Rubavu ni umugabo wavutse mu muryango w'abagaturika ni umugabo watunze dread ni umugabo waciye mu ntambara nyinshi zikomeye ndetse na genocide yakorewe abatutsi ndetse ni umugabo wari waranze Imana kubera ibyo yabonye n'ibyamubayeho ubwe yari yaranze Imana kuko yumvaga Imana itakora ibyo bintu bituma rero anezezwa no kunywa urumogi no kumva yabaho yibereye umurasta cyangwa se ari umurasta nubwo buziba bwanje muri rusange ariko kandi ni umugabo
na mbere ya kose nakundaga abantu bakundaga abantu ubundi ufite imyaka ingahe Pastor Steven bitaribanga ndi kugeza muri 45 45 ntabwo bishoboka abantu benshi iyo mbibabwiye niba byemera ariko hari ubwiza Imana iha umuntu none ubwo bwiza buriya nkanje ndibuka ko nari ifite ibiro 50 nk'ibyisima ariko uyu munsi ifite 80 n'ibindi simaze n'igihe ntajya kumunzana ikindi nari muremure cyane ubunabaye mugufiya ikindi iyo uhuye na Yesu mwenyewe hari ikintu ahindura mu buzima bwawe impamvu nabwo ari umuntu 45 ntabyemere nuko uruhu rwanjye nukosa bitagaragaza iyo myaka ariko ni Yesu ni Yesu ubikora kandi ni wabikoze. Pastor Steven turanezerewe cyane kugira ngo kubera ko tugiye kuganira n'umuntu wahoza ari umurasta. Yego. Uri umustar ufite Madrid n'ibindi bitandukanye. Ntabwo nshaka kuvuga kugira Madrid ari icyaha. Ushobora kuyagira ukorera Imana. Ariko kuri wowe wahoze umwitabi ry'urumogi. Wahuye n'ibibazo bikomeye ndetse kuba genocide yaragutwariye ababyeyi. Ugasi ufite abavandimwe bangana yego turi barindwi wacu musigiye muri barindwi ababyeyi nibo bagiye gusa papa yaragiye mama arahari data wacu aragenda mama wacu aragenda tata aragenda n'abantu benshi donc wacu mu muryango ni nge mukuru so ukurikije ibyo ndi ayo mateka yawe ukuva icyo gihe uca muri ubwo buzima bugoye uyu munsi uri umupasteri byanze bikunze ufite byinshi ushobora kuvuga yego merutse kubona ubuhamya bwawe uvuga ngo warapfuye urazuka ese byo byaba ari byo nibyo kubera ko agakiza afite nabwo nabwirijwe n'umupastoro runaka oya ahubwo imana uko imana yahuye na Sauli yarangiza ikamubwira ngo Sauli Sauli urantenganyiriza iki Sauli akamubwira ngo urinde mwami ngo ngukorere njewe ndibuka ko nabyutse mu gitondo nambaye Jamaica yanjye nacomye neza nimvuga gucoma ku batabizi ni ukunywa urumogi nari nanywe urumogi bita sangirene sangirene nagiraga nagiraga utuntu tw'umweru nk'utu ngutu ku bantu batazi irizira irizira ni akantu k'umweru nk'aka ushyiramo urumogi noneho ukarufunga neza uko warusesekamo hano karufungira hano ubwo iyo wagiraga gutyo ugacanira umuriro hano nabaga mfite strong nk'inji narayicomaga yose nkayirangiza narangiza ngakora umusatsi ngashyiramo rinete yanjye na musanzwe nakundaga kwambara neza abantu ba Brussels barabi bako abantu banzi ndumurasta barabize marike gusa nakundaga kwambara narabyutse mu gitondo rero ngiye mu town ndangije mu gitondo nza guhura n'imodoka ngungana n'imodoka mbita mfa ndapfuye nka samoya mara nk'amasaha ngahe napfuye ariko nza kuzuka nzurwa n'imbaraga zima ngo uyu munsi mbe ndi kuri zi mikoro za Hembura TV niyo mpamvu nazutse nazukiye kuza gukora icyo ntari ntarakoze nazukiye kuza gukora umuhamagaro narahamagariwe ariko ntazi ko nawuhamagariwe nubwo buryo Imana yangaruye ku isi muri make nkurikije uko nkumvishe wavuye kure sinakure cyane kuri hashoboka wavuye habi ahubwo ni habi Imana yagukuye ahantu habi of course kandi umaze gutubwira yuko wowe atari umuntu wakubwirije ntibikunda umushuti yanjye wa Hembura TV cyangwa se umuyobozi wa Hembura TV ntabwo umuntu yari kumbwiriza mwakiriya gihe sinajyaga mu rusengero sinajyaga mu biterane niyo najyaga mu biterane arahanyuraga gusa ariko sinakundaga kubibamo cyane ko nangaga ibintu bijyanye n'amatorero so amatorero impamvu nayangaga nuko njyewe ntigeze mbona Imana muri abo matorero mu rupfu rwanjye mu gupfa kwanjye urumva afite abantu biciwe mu rusengero afite abantu biciwe mu kiliziya afite abantu biciwe ahantu nkaho rero sinemeraga ko aho hantu Imana ihaba ntabwo nemeraga ko aho hantu Imana ihakorera
niyo mpamvu numvaga ngomba kuba umurasta mu buzima bwanjye. None kuki wari warahisemo kuba umurastamana? Nuko nabonye natekereje ikintu nabamo cyazanezeza umutima wanjye, sanga ari ukuba umurasta kandi ngahora mbyina indirimbo bita rege. Kabiri nga nkuru umujyi uko mbyumva. Gatatu sinzigere shaka umugore. Kane sinzigere mbura no mu Babiloni. Mu Babiloni sinifuza gura no mu Babiloni. Mu Babiloni ubwo yabagara iki? Bo mu Babiloni ni umuntu utemeraga imyemerere yanjye. Ku muntu wese utemeraga ko kuba rasta ari byiza kandi utemeraga ko rasta bazajya mu ijuru, namubonaga nka Babiloni. Umubonaga nk'umuntu mubi muri make mu buzima bwawe. None Steven, ndagira ngo tubwire nkurikije ahantu Habimana yagukuye, utubwiye ko nta muntu n'umwe wigeze ukubwiriza. Now hari umuntu kugeza uyu munsi ushobora kuba yarameze nk'uko umeze, message wamuhani yihe? Ndagira ngo mbwire umuntu ufite umuntu umeze nk'uko narimeze, wasengeye uwo muntu ntiyakizwa, ngo ubwire ngo uruhare rwawe rwararangiye, hasigaye uruhare rw'Imana. Njyewe ntabwo nari kubwirizwa n'umuntu ngo bishoboke, ariko kubwo umugambi w'Imana ku buzima bwanjye watumye Imana isanga inguraho narindi. Reka mbwire umuntu ngo umugambi w'Imana ku buzima bwawe uracyagukurikirana. Of course nubwo uyu munsi waba uri kunywa urumogi, nubwo uyu munsi waba uri mu byo ukora byose, ariko umugambi w'Imana ku buzima bwawe uracyakora inyuma. Umugambi w'Imana uri ku muntu udukurikiye muri kano kanya. Ni ukuvuga ngo Imana ntabwo irobanura ku butoni, kandi ikintu tuzakorera Imana twese kiratandukanye. Nubwo uyu munsi twakubona uri muri byeri, ariko ijo Imana izagukura muri byeri kugira umuvugabutumwa ubwira abantu ubwiza bwa byeri cyangwa ububi bwa byeri. So aho uri hose ntibivuze ko utazakorera Imana, kuko igihe nikigera umuhamagaro wawe uzagukura aho uri ukujyana aho ugomba kuba. Urakoze cyane. Muri make turacyari kuri stage ya mbere. Yego. Uburyo nifuza ko tuganira ni nko mu bice bibiri. Yego. Igice cya mbere naho Imana yagukuye. Yego. None igice cya kabiri turagaruka nyuma yo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe. Yego. Now ikibazo kimwe nifuza kukubaza. Yego. Muri ubwo buzima bubi wabayemo. Yego. Ni ikihe kintu usibye buhamya bwawe wenda twumvishe yuko rimwe wafashe indaya kubera amatara ubona ari yabaye mwiza, bwacya mu gitondo mwaryamanye ukabona ntabwo ari mwiza? Yego. Si mwiza nk'uko nabishaka, nk'uko wabishakaga. Now ni ibihe bintu nibura bibiri cyangwa bitatu wibuka wabayemo bibi ushima Imana ukavuga uti mwami ndagushimiye kwa nkuye hariya? Icya mbere nibuka shima Imana ni umunsi naraye muri boite yo kwa Nyanja, ndangije soka hanze njya gucoma, noneho nshyira amaguru mu mazi ndasinzira, amazi y'ikivo akajya nkubita ariko ntiyanjyana. Mu gitondo inzoga zimvuyemo Kanyanga cyangwa Jeni binurumogi nsanga ndi mu mazi. Kwa Nyanja ho nihe? Ni ugiye kuri Grande Barriere, ni ku Gisenyi ufashe umuhanda wa Serena, ugatambika ugiye kuri Grande Barriere. Hari boite bita kwa Nyanja yubatse ku mazi. Iyo boite nigeze nyiraramo nsohoka muri boite nka saa munani z'ijoro, ngiye gucoma hanze gucoma no kunywa urumogi. Noneho kubera nari mfite Kanyanga nyinshi na Jenibi nyinshi nshizemo urumogi ndapfa. Mvuye nicara mu mazi ku mucanga ndaryama, amazi akanza akankubita, inzoka ntiyanjyana, idubu ntiyanjyana, amazi ntiyaze ngo ngubita njyane. Ndashimira Imana ko ntapfiriye aho ngaho. Ni ukuri Imana ni nziza. Icya kabiri? Icya kabiri nibuka ni umunsi umwe nararanye n'indaya, noneho ikandwara ibintu byose, ngangutse sanga ndi muri shambure, ndi muri loji, nta n'ikariso nsigaranye. Ariko nsanga ndi muzima. Kwa yagutwaye n'imyenda y'imbere? Buri kintu cyose, n'isaha n'imbeta na buringi yo ku gutwi, doko na gurumede n'ishe n'ibintu byose. N'ikariso arayitwara? Byose arabitwara, n'inkweto na telefoni. Ariko aransiga, ntiyandoga. Urumva nari namukuye ku muhanda ntamuzi, kandi yari umukobwa mwiza w'ikizungerezi cyane. Ibyo byabereye muri loji.
mu gitondo nza gushaka ubundi buryo mbona indi myenda icyo ni ikintu nazibagirwa imana yankuyemo oh ariko imana ni nziza yes. Tubwire iyo ndaya wari wanze kuyishyura nari nayishuye ahubwo n'abantu batanyurwa kuko twumvikanye ibihumbi 10 ariko muha 20 none uko nari mfite njyewe ndi umuntu rero ubusanzwe ngira ubuntu nitwa tugira impuhwe yego niryo zina ryawe niko nitwa witwa tugira impuhwe Steven yego kandi iri zina rifite inkomoko yaryo sindabona undi muntu witwa gutyo ariko kubakunzi bahembura numba nari umuntu witwa tugira impuhwe uzamuze nawe uramute nawe witwa tugira impuhwe twazahura tukanezera yego ni zina papa yampaye ava muri mu ruganda aje kwa muganga ngo yahuye na marayika aramubwira ngo umwite tugire impuhwe ntabwo nzi impamvu ariko ubusanzwe ngira impuhwe niyo mpamvu hello nari namuhaye menshi ariko we agira umwuka wo kutanyurwa atwara n'ayanjye ariko naramubabariye Imana ishimwe icya gatatu icya gatatu cyakomerekeje ubuzima bwanjye cyangwa nazibagirwa icyo wibuka ukiri mu byaha ukavuga uti Imana ndagushima kwa nkuye hariya ni byinshi ariko icya gatatu nibuka ni umunsi umwe nasuwe n'abakobwa barenze bataratu bose bantunguye nuko nagiraga abakobwa benshi ariko batabizi yego nagiraga umwuka wo gutendeka noneho bose baransura bose bisanga iwanjye kandi ntazi ko bari buze noneho mpita mbabwiza ukuri ndabwira ngo mwese simbakunda kuko ntabwo nafite ikindi gisubizo nuko gukunda abantu benshi biravuna niyo mpamvu umuntu ungurikiranye n'ukunda abakobwa benshi uzavunika icyo gihe rero sinzi nari mfite igisubizo nabangiye rimwe ngaruka inyuma nkamubwira ni wowe nkunda mubwira ngo ndi ni wowe nkunda ni wowe nkunda ikindi kintu azibagirwa ni umuntu wigeze anyizingaho yego kwizingaho urumva ibyo ari byo ni uko kwizirikaho yego ni umuntu yaraje turararana yanga gutaha aravuga ngo ashaka guhinduka umugore wawe nabwira ngo ntibikunda nza kumucika rero mukinira umutwe ndambwira ati nakukondeshereje inzu ahantu harimo n'ibintu twimuke tujyeyo yego mwimura adafite aho yimuka mutaba umuhanda ntigendera nacyo ni ikintu azibagirwa nawe niba nambonye yihangane ntabwo bya doko ntabwo numvuga ko nabana nawe nubwo twari twaryamanye Steven uzi ko Imana igira amaboko Imana yagukuye aho hantu of course niyo mpamvu nanjye nitwe ndi uyu munsi Imana irashoboye. Ntukanabone n'umuntu ari mu byaha ngo muvumiremo. Ni ukuri. None isomo ukuye muri ibyo byaha, muri ubwo buzima, ibyo bintu urimo ushimira Imana ni irihe? Ni ubukene. Isomo ukuyemo. Donc isomo ukuyemo wabwira n'abandi bantu. Muri ibyo bintu tubwiye ushima Imana ukavuga uti Imana wankuye aha ndagushimira. Amasomo wakuyemo n'ayahe wabwira abantu badukurikiye. Icya mbere umwanya nataye muri ibyo kugaruka. Icya kabiri ubutunzi natayemo nibugaruka. Icya gatatu nagiye nkuramo ibikomere. Ariko ndashimira Yesu ko ajya yomora. Ikindi mu mwanya namaze muri ibyo iyo mbisubije inyuma yego ntabwo navuga ko ntacyo byamariye kuko byaranyigishije ikindi burya umuntu wagiye mu by'isi yaje mu by'imana bikora neza ku munsi mu by'imana mbikora neza kuko nzi ko nakoreye n'isi ndo ndakora vuba rero kugira ngo ndiye ko nakuramo eshe akiri ku manywa now turakomeje none ikiganiro cyacu bakunzi ba Imbura TV ndetse n'ikamba rya Calvary TV reka tubabwire ngo turimo kuganira na Pastor Steven tugira impuhwe arimo kutubwira ku buhamya bwe aho Imana yamukuye nyuma turaza kuganira yaje gukizwa gute yabitubwiye ariko uburyo yabyinjiyemo akagera ku pasiteri avuye ku kubana n'indaya mu byaha byinshi yatubwiye Pastor Steven dukomeje ikiganiro cyacu utubwiye ibyo ushima Imana aho yagukuye uburyo waje gukizwa hanyuma tubwire muri make ya nubwo ari wabivuzeho byari nk'uburyo bwa introduction none twinjire mu buryo waje gukizwa uko byatangiye tubwiye ko ari impanuka wakoze noneho ugapfukazuka bitubwire na noneho mu buryo burambuye mu buryo wenda bugufi tuzagarukaho yego yego kano kaguru akano urabona karahina aka karahina buriya kanisawa yego aka rero ubona ntigahina doka gakiza kanjye gashingiye kuri kano kaguru gusa Imana yambwiye ko nza kazahina
ariko ni karikahina uyu munsi no kuvuga ngo ntabwo ujye uhina ko kaguru aka ni gahina niho nakirijwe n'agakiza katurutse sinifuza ko wowe ucaho naciye ariko ndagira ngo nawe uzakirikana bitarakubaho nguwo rero Steven ndi kwa muganga kuri ku gisenyi baje gutwara umurambo bashize muri morogi nuko imodoka yakugonze nabwo wasinze of course kuko nene ngwe kanyanga mu gitondo nanguye n'urumogi nikinyabiziga natwaraga ngo nagutwara nk'umuntu ufite ubwenge ngongana n'imodoka ya burarirwa nawe yari yasinze yatwaye imodoka ya musteri tukutendera mu ikorosi rero kuko we yari imodoka njye ari moto urumva ni ikibazo ahita ngumbita ndashwanyagurika noneho ndapfa rero amatangazo kuko nari umurasta noneho narinzwe cyane ijambo bita ngo yapfuye ryarihuse cyane abantu bahita bimenya ngo yapfuye noneho umunsi napfuyeho kwa muganga saa 3 kwa muganga ara ku gisenyi hari nk'abakobwa nka 100 nka 100 doka abantu bose banze bahise baza baje kubura koko napfuye noneho abantu uyu muntu ninde abantu barashungereye benshi abanyonza abamotara taxi vatira abacuruza abo dukunda n'abanyaka barumva bari bahombye nemo mukiriya mwiza yego indaya izishaje insi baraza kwa muganga haruzura ariko ndashimira Imana itarantanze maboko ya satani ngo ngende purupfunge muri gihono aho nari ndyamye rero napfuye nagize yerekwa ni yerekwa uyu munsi mvugiye ariko ko mbizi ariko nabonye Bikira Maria umva ngende ari umugaturika nubwo ni nyene nari wizina ariko niwe nari nzi Bikira Maria mbona Bikira Maria arimo nkoraho arambwira ngo ntabwo uri bupfe mva muri koma gutyo baje kutanga umurambo basanga ndi doko ndashushye kano kari gutera bari bashyize muri maruge cyangwa bari bashyizeho bashyira abapfu doko aho baza abantu ba inkome urabona hari ikintu bita muri urgence yego iyo umuntu ari muri urgence bakamutwikira ava majya muri morogi aho hose rero bari bahancishije ibintu byarangiye no muri maruge wagiye yes ha ndumba bakuru umuntu bagiye gushingura nukuba muri wagiyemo hariya abashira abantu bapfu abantu batagihumeka aho rero niho navuye ngaruka ku gitanda noneho cyiza kubera ku mugambi w'Imana yego aho rero niho naje kuva nza sehashka kuko mba mu transferi rero nzana sehashka ngeze sehashka mu gihe mpari Imana ituma abantu bavuye mera neza irabwira ngo mugende kwa muganga murasanga umuntu wanjye niyo mpamvu njya nemera ubuhanuzi baraje baramana umwambwa ngo Imana iravuze kuraho ibisatu nari ngifite dread kuraho mebring ne nambaye umupira wa Jamaica ne nambaye ikabutura ya Jamaica njye nakire sumwe n'umukiza sehashka mu bitaro abaje gusura abarwayi nibo bakwatuje no hari abantu Imana yatumye nibo Imana yatumye yes abakobwa banza n'imbuto na kanido urumva ntabwo nari ndwariye ahantu hafeke ni ukuvuga rero gusura abarwayi numvise ko ari ikintu gikomeye ahubwo umuntu usura umurwayi akagenda imbokoboko nayerekwa agira njye ujyana ikintu kuko kunsura kwabo baje bamfite iyerekwa kuko nari ndwaje ariko ndi n'umu VIP kuko nari mfite amafaranga ikindi navuzwaga na leta nta muti n'umwe ntigeze nabona aho nagombaga kuryama heza nagombaga kuharyama kuko fagitire nta kibazo cyari kirimo noneho rero aho ngaho narindi niho bansanze barambwira ngo Imana ibantumyeho ngo ninkureho direde nakese umwami n'umukiza ngo nimwakira ndakira ndangije nta bundi buryo ndamwakira subiramo amagambo nyasubiramo ntabwo natujwe n'abapastoro natujwe n'abakristo n'abakristo baje gusura Imana yatumyeho natujwe n'abahanuzi natujwe n'abantu bafite Yesu muri bo Imana yahishuriye ko ndawo ntabwo ari umupasiteri wanya tuje njyewe n'abantu bumvira Imana bagikorera Imana n'uyu munsi ndabizi ko bagihari urakoze cyane kutubwira ku buhamya bwawe kubutusangizaho noneho ndagira ngo tubwire waje kumva umupasiteri gute okay nyuma yaho navuye muri byo bitaro ndihuta nza gutangira umuhamagaro na mushiki wanjye umwe twabanaga yasengeraga hano hitwa
kuri gendarmerie don ugiye kuri stade aho rero abazi rubavu ni rubavu yego yego hari rusengero rero niho nagiye gusenga n'imbago nagendera ku mbago ebyiri mageze rero mbona barasenze mbona ni byiza kende genda asubirayo noneho ndakomeza nkomeje rero imana itagira kugenda imvugaho igenda imvugaho nakomeje kwivuza ngo zigihe nyine imbago nzirekeye ntangira ubuzima noneho nyuma yaho rero nza guhamagarwa none imana impuza n'undi mukozi w'imana avuze kubwa impamvu z'umutekano we tuzi Kigali tuzi Kigali kuvuga ubutumwa rero dutangira ministeri nuko ninjiye muri uwo ministeri kandi nkorera imana neza kugeza uyu munsi nagiye no njya kwiga theology niho nahuriye na pastor Tuyishenge n'umubyeyi wanjye niho nahuriye n'abapasteri ba Kenya baje kunyimika ntangira ministeri mbu mukozi w'Imana kandi ndifuza ndabizi ko nzakomeza kuzamuka haleluya haleluya ndumva ubuzima bwawe ni amateka na amateka iyo urebye noneho aho wavuye na uhagaze uyu munsi niki wabivugaho nukubera ko Imana ihindura ubuzima kuko impumuro ntahumuraga uyu munsi ndayihumura impano ntagiraga uyu munsi ndayifite ijambo ry'agakiza ndayifite uyu munsi ndarifite kuba mu byaha bigutandukanya n'Imana ariko kwegera Imana biguhuza n'Imana mfite umugore n'abana ndubatse ndu umugabo ubuzima bwarahindutse kubera Kristo Yesu ikindi kirenze ibyo mfite ibyiringiro ko nzajya mu ijuru doko ndu umukandida w'ijuru kuko mu gitabo cy'ijuru ndanditswe so kuba rero nanditswe mu ijuru nta kindi wabumbwira yego Pastor Steven ndagira ngo tubwire hanze hano hari abantu bavuga ko abapasteri ari abanyamitwe niki wabivugaho buri wese avuga ibyo bitewe n'imitekerereze ye ariko kuba igihugu cyacu kigeze hano nuko kirimo abasenze kandi nugira amahirwe uzahura n'umupastoro kwa mateka yawe azahinduka none sa kuki batavuga ngo abarozi n'abanyamitwe nuko hari umwuka ukandamije itorero ubwo se dufite abarozi bangana iki muri iki gihugu ejo bundi Julien Kabanda nani ndimo mbona abagiriza arwana n'umwuka w'abapfumu simvuze amapfumu abari bo kubwa impamvu ariko impamvu mvuze Julien Kabanda nuko ari umuvuga butumwa mugenzi wanjye nani uyu munsi rero turimo turarwana n'uwo mwuka wa Antikristo wa gusuzuguza itorero abapasteri bahamagawe by'ukuri abanyamitwe niba bahari n'akazi kabo kuko no kubwa Yesu bahozeho ariko n'abukuri barahari kandi bari mu murongo mwiza turimo turagana ku musozo bakunzi bahimbara TV ni kamba rya Calvary TV mu kigane turimo kugirana na Pastor Steven Pastor turimo turagana ku musozo Imana ishimwe niki kiri ku mutima wawe wumva tutatandukana utabwiye abantu badukurikiye uhereye ku buhamya tumaze kuganira nuko nabwira abantu ngo urukundo abantu batagukunda Yesu ararugufitiye nuko nabwira abantu ngo iby'imiryango itakora Yesu yiteguye kubikora nuko nabwira abantu ngo aho waburiye urubyaro Imana ijye kugwera urubyaro nuko nabwira abantu ngo iby'abarozi batwaye Imana irabigaruye nuko nabwira abantu ngo uyu mwaka urukundo Imana igukunda rugiye kugushorera paka ruguhuze n'igitangaza cyawe ikindi ntasoza nabwiye abantu n'ukugaruka mu bihe byo kuramya Imana mu bihe byo gusabana n'Imana ongera ushaka igihe cyawe n'Imana Imana izakugirira neza ubundi kuramya Imana ni iki kuri wowe kuramya Imana kwanje kuri nje ni ibihe byiza umunagirana n'Imana so kuririmba gusa oya ahubwo hagati yawe n'Imana n'ubusabano ugirana nayo waramya ucuruza waramya uri muri banki doko ubwiza bw'Imana buri muri wewe urukundo rw'Imana ruri muri wowe ubusabane bwawe n'Imana bwabushingiye mu kuramya Imana impamvu dukunda none se nturabona umuntu ukunda umuntu agahora muririmba natwe impamvu duhora turamya Imana nuko atugiriye neza niyo yonyine yo kuramywa nayo nyine yo kwizera bimarira icyo umuntu bikora kuramya bimarira icyo ubikora biguha imbaraga zo kunesha ibyananiye abandi Dawidi impamvu yaneshaga isuka atakoraga ibyaha yaratunze umwuka wo kuramya kandi kuramya bizana umunezero mu mutima umuntu uramya Imana hagira umushiha umushihuzo wariho umushiha n'urwango doko umuntu ufite umutima wo kuramya ntabwo agira mu nyangire agira umutima unezerewe niyo yababara ntabitindana kuramenya bihembura umuntu Imana iguha umutima wo kuramya amen
Reka rero tugushimire ku mwanya uduhaye ku kiganiro tugiranye. Ndabashimiye kandi nakagaruka. Ndahari kubera Hembura TV, ndahari kubera Ikamba Karuvari TV n'abandi mwese ndahari fite ubuzima bwinshi. Ubu sinakubwiye ukuntu nashatse, ubu sinakubwiye ukuntu namaze imyaka ndara kumukeka. Ubu sinakubwiye ukuntu namaze imyaka ntunzwe n'igikoma cya biswi n'irindazi. Ubu sinakubwiye ukuntu nambaye ipantaro imwe igahinduka kacyo ari umukara. Ubwo ni ubuzima naciyemo, ariko ndashimira Imana igigira ikuru umuntu ayigeze umuntu. Imana ibahe umugisha. Ni ukuvuga ubwo buhamya bundi ni Imana niduha umwanya uzongera uduha umwanya tuganire. Tubibwira abantu, tubwira abantu ko Imana yambika itera amapfa itera naho bahahira. Haleluya. Reka tubasengere. Ego yego. Mana nyemerera, wewe wandokoye urukore n'uyungurikiranye. Abana be bakizwe, umugabo wakizwe nawe ubwakizwe, kandi ibyiringiro batakaje babigarukane. Muhe umugisha mu buryo bwagutse kandi agere ku iterambere mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Reka tubibutse bakunzi ba Hembura TV n'Ikamba rya Karuvari TV gukanda subscribe ndetse no kukazogera kugira ngo ibiganiro tubageze mu gihe muhita bibona ako kanya. Uramutse wakunze ibiganiro byacu ushobora kubisangiza abandi bantu kugira nabo babashe gufashwa. Biganiro byacu nakagaruka. Imana ibahezagire. Bye. Ubimenya niwe uzima visama aradashira. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa, duhe imbaraga dutumbagire.